Urukundo rwanjye nawe ruri gutera imbere. Urabona ndi kubaka kugira ngo ndebe ukuntu nakuzana tubane, ubundi nkugire umwana mu rugo. Ubundi iyo ukundana n'umuntu uba ugomba kumuha buri kimwe. Hari ikibazo, chérie? Eh? Ntacyo, chérie. Ariko kuba utinya kuvuga, ubu wagira ngo hari icyo uba uri kwikanga, wagira ngo sinzi umuntu uri, Hari umuntu uri kugutera ubwoba? Eh? Papa wawe se basi yari yakubuza ko dukundana? Ese hari ikibazo mfiteho? Ntacyo. Ese kubimba naje kukwereka mu rugo, urabona, Impangu ndi kuzubaka, Nta kintu uba ureba? Wana rwose. Nyine ibintu by'ubwubaka nyine urabona nabirenze. Urukundo rwanjye nawe rugomba gukomeza gutera imbere kugira ngo tugire iki, tugire icyo tugeraho. Nyine ndabyumva, ariko nyine warambwiye ko uzangura telefone, none warabyanze. Ubwo si byo ngibyo namenya ko ibanza ari iyawe? Telefone ntabwo ariwo rukundo. Kandi warayinyemereye. Yambaye. Telefone sawa nyine, ubwo nyine nimba ari hitamo urukundo na telefone. Nyine ubu twakundanye mbega umeze nk'utanshaka gusa, uko wambwiye ko uzangura telefone gusa ubu Nagushaka. Eh? Kandi ushaka abana. Nashaka abana. No. Nabona babuze, ariko nyine nzabashaka. Eh, nyagushaka. Ntabwo nta gahunda ufite. Nyagushaka ibishakwa, we uzagenda ushaka abandi. Ibyo nabirenze. Dore uko ngo iki? Umva nyine, gukundana nawe ndi kubona byahagararanye nawe. Hanyuma wakundanaga nanjye ubundi wahumye. Yambaye. Nyine uru n'igisaza abantu Sawa ye, igisaza nisiko gasazira ubusambwakazi we. Nahuriye imbwa ni siko. Yewe, ndi imbwa, wowe utari imbwa akazi. Eh, ndamaze. Wamaze. Eh, Umaze mama iki? se ni Umaze mama wa amazi, ceceka. Mama se ni mama wa siko? Oya, ni nyoko. Sawa ye. Nyoko. Tumuka. Ni imbwa akazi. Tumuka. N'ubundi ntabwo nari nzi yuko nakundana n'akantu kameze nkawe gakurikira amafaranga kurusha uko kakurikira Ukigenda. urukundo. Ubundi wemera ibyo udashoboye kugira umwande wa mbwa. Eh, ndamaze. I don't want Eh, sawa. peace. Imbwa ni I want problems always. Nkeka n'ubundi nkeka Ubundi nko ngenda nsanzuye mbwa. N'ubundi nkeka nkunda nishinze ingana utyo, gashinga arazishinguza amatwi yo gashinguruza. Sinzwi n'icyo nagira. Sawa ye, mama yaba You think say they wise? Iki se cyo kigoye iki? Kandi wabona muri gitondo waguranye ngo ni uko mbwira ngo ni uko ndi Ukuri ntabwo nkundana n'iki gisaza. Menga gasazira ubusambwakazi wese, umusaza ni umusaza yiswe na nyoko. Bwa kabiri, inshuro ya kabiri. Nukuri ntabwo ndi guteretana n'iki gisaza rwose. Reba n'aka Igisaza kantu wakibonye. Ubundi Oya, se wowe urwara muba mugikura. Oya, ni nyagusazira ibyatsi we, nyaguce. Ahubwo Nyaguswa chérie, nyaguswa twigendere. nyoko na nyoko. Ihorere na iki nyoko. kibwa. Ubundi nkawe ureshya utya wagize Iki ngo gicucu tukiri. Eh, sawa, ubundi naba narakundanye na nyoko nkanakundana nawe ureshya utya. Ubundi naba narakundanye na nyoko ngo nawe nkundane nawe, wa mwakazi wihute, genda. Nawe.